bana nkuko musanzwe mubimenyereye iki ni ikiganiro soma some buri munsi murabizi yuko mbere na mbere tubanza gusoma agakuru gatandukanye uyu munsi turasoma akandi gatabo kiza kitwa ngo umukecuru n'imbuteze nyuma yo gusoma turaza gukora ubugenge ese waruzi kimbuto ese waruzi ko ibiribwa bishobora kubyara amashanyarazi mukanya gato turaza kubibona kandi turaza kuba turi kumwe na Tonto na Papa Yambi ndetse na Feri bose baraza kudufasha mukurikirane ikiganiro soma some nkuko nenda bibabwiye tugiye gutangira dusoma agakuru k'uyu munsi agakuru k'uyu munsi tugiye gusoma agakuru kitwa ngo umukecuru n'imbuto ze umukecuru n'imbuto ze nagakuru kanditswe n'uwitwa Uwimana Catherine wagashushanije n'uwitwa Iradukunda Sebastien abatugejejeho iyi nkuru mu buryo bw'igitabo ni School Books Distributors cyangwa SBD umukecuru n'imbuto ze muri teguye kera ku gasozi ka kure habaga umukecuru wari ufite umurima mwiza cyane umukecuru yakundaga imbuto ze akazitaho buri munsi umunsi umwe uwo mukecuru ajya gusura abana be babaga kure asiga umurima we awusiga wonyine nuko arangije arigendera hashize icyumweru wa mukecuru agaruka mu rugo ariko agira agahinda kenshi ko kubona ko mu murima we warumbye umurima warumbye warangiritse ibintu ntabwo bimeze neza ntabwo imbuto zigeze zikura nibwo kwiyemeza akamenya impamvu yatumye imyaka ye yararumbye gutyo ageze mu murima we abona avoka zarumye azibaza icyo zabaye avoka niko kumusubiza umukecuru twarebye amacunga tubona ukuntu asa neza wagira ngo n'amasaro yambaye aka gasozi tubyitegereje tubona kuba avoka ntacyo bimaze tugira agahinda nuko duta icyizere cyo kubaho nuko umukecuru akomeza kugenda mu murima we agera ku macunga abona amacunga nawe yarumye ayabaza icyo yabaye amacunga niko kumusubiza ati mukecuru twarebye imineke tubona ukuntu isa neza wagira ngo n'utuzuma tumurikira aka gasozi tubyitegereje tubona kuba amacunga ntacyo bimaze tugira agahinda nuko duta icyizere cyo kubaho nuko umukecuru akomeza kugenda mu murima we agera ku mineke abona nayo yarumye ayibaza icyo yabaye imineke niko kumusubiza ati mukecuru twarebye ipapayi tubona ukuntu zisa neza wagira ngo n'imitako y'ubushorishori bw'aka gasozi tubyitegereje tubona kuba imineke ntacyo bimaze tugira agahinda nuko duta icyizere cyo kubaho nuko umukecuru akomeza kugenda mu murima we abona ipapayi zarumye azibaza icyo zabaye ipapayi niko kumusubiza ati mukecuru twarebye ibinyomoro tubona ukuntu byera neza wagira ngo nibyo biryohera abana kuri aka gasozi tubyitegereje tubona kuba ipapayi ntacyo bimaze tugira agahinda nuko duta icyizere cyo kubaho nuko mukecuru akomeza kugenda mu murima we agera ku binyomoro abona byarumye abibaza icyo byabaye ibinyomoro niko kumusubiza ati mukecuru twarebye amatunda tubona ukuntu ahumura neza wagira ngo n'imibavu y'aka gasozi tubyitegereje tubona kuba ibinyomoro ntacyo bimaze tugira agahinda nuko duta icyizere nuko umukecuru akomeza kugenda mu murima we agera ku matunda abona amatunda yarumye ayabaza icyo yabaye amatunda niko kumusubiza ati mukecuru twarebye inanasi tubona ukuntu zisa neza wagira ngo ni ingabo zirinze ubutaka bw'aka gasozi tubyitegereje tubona kuba amatunda ntacyo bimaze tugira agahinda nuko natwe dufite icyizere cyo kubaho mukecuru n'agahinda kenshi nibwo agiye kureba inanasi ageze ku nanasi aratungurwa cyane yibaza uko byazingendekeye inanasi zasaga neza zihumura neza kuko zitatse umurima we zasaga neza cyane ku buryo niyo wahatambukaga zaguhumuriraga niko kuzibaza ati mwananasi mwe ko nagiye mu zindi mbuto zose nkasanga zarumye mwe niki cyatumye mugira itoto bigeza nibwo inanasi zamusubije ziti mukecuru twamaze igihe kinini twarihebye tureba izindi mbuto tugasanga ziturusha ubwiza tukareba avoka zisa n'amasaro amacunga asa n'izuba imineke isa nk'imitako myiza ipapayi zibera mu bushorishori
ibinyomoro ukuntu bikundwa, amatunda ukuntu ahumura, nuko tugira agahinda. Dufite icyizere cyo kubaho, ariko nyuma tubitekereje dusanga nta mpamvu yo kwigereranya, kuko niba waraduteye mu murima umwe n'izindi mbuto, nuko twari dufite twese akamaro kimwe n'ubwiza buri wese yihariye. Nuko mukecu, twahisemo guhora twishimye kandi tuniyitaho, kuko ubuzima ari bwiza cyane. Izindi mbuto zibyumvise ziratangara ziti zibyigiramo n'isomo, ziyemeza kwishima, nuko za mbuto zose zigarura itoto, za mbuto zose zisa neza, ziranezerwa, zikajya zihora ziseka. Mukecuru nawe aranezerwa n'umurima we yakundaga cyane, nawe uranezerwa, nuko abantu batambuka bose bagatangara kubera izo mbuto. Sijye wahera, hahera uyu mukecuru n'imbuto ze, uyu mukecuru wakunze imbuto ze kugeraho azigaruriye icyizere. Abana, mu kanya rero tugiye gukurikirana ubundi bugenge butandukanye, tugiye gukora ibikorwa binejeje. Nizere ko namwe mufite imbuto muza kubigerageza mu rugo. Ibihe byiza, wabasomeraga ni Pacifique Mahirwe wo muri Rwanda Bookmobile. Abana, reka dushimire Pacifique umaze kudusomera inkuru nziza yitwa Umukecuru n'imbuto ze. Murabona hano ko mfite imbuto nyinshi, imbuto ziryoshye cyane. Dore hano mfite inkeri, mfite imbuto nyinshi cyane, kandi burya ngo turi ibyo turya. Niba urya neza, ukarya imbuto, ukarya imboga, umeze neza. Wa mwana we ufite ubuzima bwiza rwose, niba urya imbuto, ukarya n'imboga, ndetse ukarya n'ibitera imbaraga. Mu gitabo Pacifique yadusomeye nk'uko bisanzwe, ngiye kubasobanurira inyunguramagambo. Ndabasobanurira imbuto icyo ari cyo, mbasobanurira imirasire, mbasobanurire n'imbaraga. Reka duhere ku mbuto. Imbuto ni ikimera. Imbuto zirahingwa. Kandi imbuto ziri ubwoko butandukanye, dufite imbuto nyinshi zitandukanye, ari nako zigira akamaro gatandukanye mu mibiri yacu. Turabashishikariza kurya imbuto kugira ngo mutabura umumaro w'imbuto mu mubiri wanyu. Irindi jambo ni imirasire. Imirasire ni urumuri rudufasha kubona. Aho imirasire igeze, umwijima urahunga. Rero kenshi burya imirasire iva ku zuba. Imirasire tubona itangwa n'umucyo w'izuba. Ubundi mu magambo make, imirasire ni umucyo. Irindi jambo ni imbaraga. Twabonye kenshi bakunda gukoresha imbaraga z'amashanyarazi, imbaraga z'imirasire. Imbaraga z'imirasire baba bashatse kuvuga ubushobozi iyo mirasire ifite, cyangwa ubushobozi ayo mashanyarazi afite. Imbaraga ni urugero cyangwa uburemere icyo kintu gifite. Rero niyo uriye imbuto ugira imbaraga, kuko mu mbuto harimo imbaraga. Iyo uriye imboga ugira imbaraga, kubera ko mu mboga biduhamo imbaraga. Iyo uriye neza ugira imbaraga, iyo waruhutse neza ugira n'imbaraga. Ngaho rero ni izo nyunguramagambo twari twabateguriye. Ababyeyi namwe twabateguriye ibyiciro by'ibitabo bitandukanye, tugiye kubasobanurira uko ibyo byiciro bikora ndetse n'umumaro wabyo. Ariko ibyo byiciro harimo ibyo tuzi mu ndimi z'amahanga, turagerageza tubishyire mu Kinyarwanda. Hari ibyo bita sound books, ari byo twakwita ibitabo by'amajwi. Ibyo ni ibitabo dukoresha cyane cyane ku bana batoya. Ku bana nko guhera ku mwana ukiri mutoya ushobora kumva ndetse akaba adashobora no kuba yasoma, uwo mwana icyo gitabo ashobora kugikoresha kikamufasha gukunda gusoma. Ni igitabo ushobora kugira aho ukanda umwana akumva ijwi ry'inyamaswa runaka, cyangwa akumva ijwi ry'ibigitewe n'ibiri mu gitabo. Igitabo cy'amajwi ni igitabo cyiza cyane ku bana bakiri batoya, cyane cyane ku mwana uwo ari we wese ushobora kumva. Yaba ari umwana w'amezi, yaba ari umwana w'imyaka, icyo gitabo kiramufasha. Ni igitabo kenshi kiba gikomeye, umwana afungura
akaba yakumva indirimbo, akumva amajwi y'inyamaswa zitandukanye, akaba yakumva n'ibindi bitandukanye bitewe n'uko icyo gitabo gikozwe. Ikindi gitabo nabasobanurira ababyeyi cyafasha abana gukunda gusoma, cyane cyane kubana nabo bakiri bato, abana baba batangiye gukambakamba, abana baba batangiye gushaka gukora kuri buri kintu cyose, ni igitabo cyitwa Board Book. Ni igitabo gikomeye umwana adashobora kwangiza uko abonye uko ariko kose. Nkawe nk'umubyeyi ushaka kugikorera isuku ukagihanagura, kuko ni igitabo gifite impapuro zikomeye cyane. Icyo gitabo rero gifasha abana kenshi na kenshi kureba amashusho, haba harimo amagambo make ariko amashusho ari menshi. Ikindi gitabo nabasobanurira ababyeyi ni igitabo cy'amashusho, mu ndimi z'amahanga wakita picture book. Icyo gitabo kenshi na kenshi kiba gifite amashusho menshi kurusha amagambo. Turebye urugero, ni igitabo badusomeye ari iki kimfite hano. Murareba kino gitabo mfite hano, amashusho ni manini kurusha amagambo, ndetse n'amashusho ni menshi kurusha amagambo. Umwana rero ashaka kureba ayo mashusho akibwira inkuru, akagenda yisomera akurikije amashusho ari mu gitabo. Ibyo bitabo nabyo biba byiza cyane ku bana batangiye kwiga nko gusoma, umwana ugitangira ishuri biramufasha cyane. Bana namwe babyeyi, naha ndangirije, mwari kumwe na Fedi wo muri Rwanda Book Mobile. Mugire ibihe byiza kandi mukomeze gukunda gusoma, mufasha abana gusoma. Kuva kera wasangaga abana bikunze, Rwanda Book Mobile biraje. Fata book, soma book, ubashe kumenya ubumenyi butandukanye. Abana, nk'uko twe twabivuze, nababwiye yuko hari abantu dufite hano bagiye kutwigisha. Uyu munsi rero reka mbereke uwa mbere. Muraho. Muraho Pacifique. Turaho, turakomeye. Uyu munsi rero ngaho mbwira, waje uri wenyine cyangwa hari abantu bandi watuzanye? Naje ngiye rwose. Waje azanye nande? Ndi kumwe na Aimable. Zobereye mu bintu tugiye kwiga cyane. Ndi kumwe na Damian, ndibuze kutwereka uburyo ki ibirayi twaye byazamo amashanyarazi. Uyu munsi rero watuzaniye, uge ni iki ugiye kutwereka nka Tonto Dani, ni iki ugiye kutwereka cy'umwihariko abana kugira ngo bagukurikiranye mu rugo, kugira ngo abana bishime? Ni iki watuzaniye wowe na Damian ndetse na Aimable mwazanye mose? Uyu munsi rero tugiye kubereka akantu keza cyane. Tugiye kubereka uburyo ki ibirayi cyangwa se imbuto, kuko turakoresha imbuto n'ibirayi, kuko ari byo imbuto n'ibirayi nibyo turya mu rugo, cyangwa ni nibyo turya n'ibirayi. Ni ukuvuga ngo umwana uri mu rugo ari we wese ashobora kuba yabasha gukora, yagifata ikirayi, yafata ka kabuto ke kaba kari muri frigo, agakora ibintu tujya gukora. Rero uno munsi tugiye kubereka uburyo ki ibi bintu twabyazamo amashanyarazi. Ushobora gutangira utwereka uburyo ibyo bintu bishobora gukorwa, n'ibiki dushobora kwifashisha? Ibi bintu rero, ibintu twifashisha, twakwifashisha ni urutsinga n'umusumari. Nicyo cya mbere, urutsinga n'umusumari. Hano dufite imisumari turibuze gukoresha, dufite ikirayi, dufite n'imbuto, n'insinga ziri hano zose murazireba. Izi ni byo tugiye turi bwifashisha kugira ngo. Ni ukuvuga ngo dushobora gukoresha, ushobora gukoresha urusinga, ugakoresha n'umusumari. Reba, urusinga n'umusumari. Noneho ubwo akazi nakawe, tukareba ibyo ugiye kutwereka kugira ngo abana bari mu rugo bagukurikirane, nabo ejo bazabigerageze. Ibirayi bareba hano, hanyuma turayifata ari bibiri, dufate na ya misumari yacu twavugaga, tukayijomba mu birayi, hanyuma tugafata na ka gatsinga kacu nakubwiye, turaza tugacomeke muri ya misumari yacu twashizemo hano. Witonze ukakazirika neza cyane. Ibi wabikoresha agatsinga kose waba ufite mu rugo, ukitonda ukakazirika ku musumari wawe, ukakazirika neza cyane ku buryo gafataho. Hanyuma kari ka gasa rero nakubwiye, aka niko tugiye gukora kugira ngo tuze kukatsa, dukoresheje iki? Bya birayi. Hanyuma ugafata za nsinga zawe. Buretse gatoya, urambwiye ngo iyi saha nta buye ririmo, nta hantu na hamwe harimo ibuye, nta n'ahantu washyiramo ibuye. Agatsinga n'agasaka. Yego. Kureba uburyo ki ibi birayi bigiye kutwakiriza kano gasaka kacu. Hanyuma turagacomeka kuri ya misumari yacu nanone twavugaga.
witonze ukagacumekana ko urutsinga rugafata cyane. Hanyuma ngira ngo urabona gasaka kacu ko katsi. Nk'ibi nakubwira. Akatwa agashira ku gihe byari cyo cyose ariko urabona ko katse nibyo nashaka kukwereka. Urabona ko ingufu zivuye hano zakije kagasaka. Zakije kagasaha kacu. Nuko ngo imbaraga zose ziturutse muri bya birayi uko ari bibiri byatsa kagasaka. Nuko ngo nurusinga wakoresheje ukoresha n'imisumari. N'imisumari na bya birayi byacu biraka. Nuko uvuga ngo umwana uri mu rugo ari we wese ashobora kuba yabigerageza. Yabigerageza bigakora. Tonto danamaze kutukwereka ugiye kutwereka uburyo kinawe ubizobereyemo usanzwe ubikora abantu benshi bakuzi ku mazu agiye atandukanye ahantu wagiye ukora ibintu bitandukanye nibihe abana kugira ngo abana nkabadamiye kugira ngo bazamuke bagere ahantu kure cyane nibihe bintu bashobora gutangiriraho kugira ngo nabe bazagere ku rwego ugezeho nibyo koko nkuko Tonto danamaze kubitwereka n'ubundi birumvikana yuko hari ibikoresho bimwe tudashobora kubona mu Rwanda cyangwa tudashobora kubona uburyo bworoshye cyane cyane nk'umwana uri hirya mu cyaro ariko nk'uko tubizi imisumari ni ikintu dushobora kubona ahantu hose urusinga ni ikintu dushobora kubona ahantu hose bityo rero kugira ngo nanone tubyaze ibirayi amashanyarazi nta kindi bidusaba gukurikiza inama tugirwa nk'uko bigaragara hano muri mu kirayi kimwe shyiramo umusumari hanyuma ku kindi kirayi akinjiramo uru rusinga rw'umuringa ugomba kubikora ukurikije ibyo bimenyetso kuko ibyo bintu byombi ntabwo bikozwe mu bintu bimwe tukongera tugafata umusumari nanone tugashyira kuri cya kirayi gikurikiye ubwo ni ikirayi cya kabiri hanyuma tukajya ku kirayi cya gatatu tukinjiramo wa muringa wacu hanyuma tukongera tugafata nanone undi musumari tukashinga mu kirayi hanyuma umuringa nanone wacu ukongera nawo ukinjira mu kindi kirayi hanyuma ahangaha bivuga ko aha turongera dushingemo wa musumari wacu hanyuma hano naho turaza gushingamo wa muringa wacu icyo gihe hano tuba twaranje kubona isoko y'amashanyarazi iturutse muri bya birayi tumaze rero gucomeka insinga zacu ku birayi mwabonye yuko twabanje umusumari mu kirayi cya mbere hakurikiraho umuringa ujya mu kirayi cya kabiri bikomeza gutyo bigenda bihererekanya hanyuma hakaza za nsinga izebyiri mubona nizo ziba zirimo gusohokaho umuriro ariko kugira ngo tubyizere hano hari imashini yabigenewe kugira ngo tumenye umuriro urimo gusohokamo reka turebe aha dufitemo umuriro warimo ariko byumvikana yuko nubwo bishoboka yuko hari umwana ushaka kudashobora kubona iyi mashini ariko dushaka kwifashisha aka gasaha dufite hano kugira ngo katwereke koko niba wa muriro urimo gusohoka by'ukuri murana ko umuriro wacu usohoka reka noneho mbereke dore murana ko yasaha yazimye murana koko rero ko ibirayi bishobora gutanga amashanyarazi dore nanone nagira ngo rero abana bari mu rugo ubu bushakashatsi nabo rwose bitegure kubukora hari ibintu bimwe na bimwe bishobora kubyara amashanyarazi kandi dufite iwacu mu rugo abana muri mu rugo mwabonye yuko twabazaniye Damian rero agiye kutwereka ukuntu we ari bubyaze imbuto amashanyarazi twe twakoreshaga ibirayi ariko bagiye kutwereka uburyo izi mbuto afite hano ari buze kuzibyazamo amashanyarazi rero reka tumutega amaso turebe ingiro by'ejo hazaza nimwe bayobozi b'ejo Rwanda rw'ejo fata umwanya usome uva mu bumenyi Whoa!
kwana bukumobi igisubiza kubana abanyarwanda kwana bukumobi igisubiza kubana abanyarwanda yeah hey yeah nasoma twasoma anatuva mu bumenyi nasoma twasoma Vachera, wasanga gavana bikuse, Rwanda buku mobili viraje, fata buku, soma buku, ubashe kumenya, ubumenye butandukanye, mwana w'umunyarwanda, kwino nawe wisomere, iki nicyo gihe, cyo kudahishwa mu bitabo, kwino wisomere, uvome ubumenyi, soma. Yes. Abana ndizera yuko noneho mwese mwabonye ko imbuto ibirayi iki buri bintu byose tuba dufite mu rugo biba bifite amashanyarazi. Tonto Dani mwabonye ibyo yakoze twasomye agakuru umukecuru n'imbuto ze. Mwabonye ko ziriya mbuto zamanje gucika intege. Nizere ko namwe abana aho muri mutagomba gucika intege ahubwo mugomba kugira gute kugira courage mugomba kugira guhorana imbaraga nta kigomba kubaca intege. Nubwo watsindwa mu ishuri byumenya ko ejo mu gitondo uzabishobora ariko ndushyiramo imbaraga niyo mpamvu mwabonye yuko n'imbuto turya ibyo turya biba bifite imbaraga ziriya mbuto nazo zagize imbaraga zibasha kugira gute zibasha gusa neza zishimisha wa mukecuru natwe rero twishimishe kandi tunashimishe nabo tubana nabo ndetse n'igihugu cyacu abana mugira ibihe byiza kandi murakoze cyane mukomeze mukurikirane ikiganiro soma some Bye bye, naho ubutaha.